iyi nzira ifunganye ni inzira abantu benshi banga kunyuramo. Niyo mpamvu tubwira abantu ngo bihane ibyaha, bakavuga ngo ni cya gipinde cy'amatiko, ureke inzangano, ureke kugambanirana, ureke ibinyoma, ureke ubusambanyi n'ubusinzi, ureke amarari y'ubusambanyi, nurangiza Imana bivuze ngo n'ubu buzima turimo bwano ku isi turi mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Iyo uzuye mwuka wera kenshi, niyo mpamvu ubona abantu muri no minsi bashaka kubaho muri freedom. Bibiliya ivuga iki? Bibiliya iravuga ngo ni ukuri hanze hazaba imbwa n'abarozi, ngo n'umuntu ukunda kubeshya akabikora. Aza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Niba warakoze ibyiza, Imana izaguhemba ibyiza, kandi niba warakoze ibibi, Imana izaguhemba izaguhemba. Negebu TV, ishakiro ry'ubutumwa bwiza. Amahoro y'Imana bene data, nshuti bakundwa, turabashuje nanone mu izina rya Yesu Kristo. Twongeye gushimira Imana ishobora byose, yongeye kutwemerera kuduha gukora uyu murimo wayo, kandi turabashimiye namwe mubana natwe umunsi ku munsi. Imana ibaha umugisha, kandi dushimira na bene data, inshuti z'umusaraba, batwemerera kuza kuri Negebu TV kugira ngo dukomeze guhembura imitima ya benshi. Imana ibaha umugisha mu izina rya Kristo Yesu. Ni mwene so Ndayisaba Pascal nk'uko bisanzwe. Iyi ni Negebu TV, ni ishakiro ry'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Twihuse imbere ya kamera murahabona umukozi w'Imana uriho ubwiza bw'Imana rwose, kandi kubakunda kubana natwe si ubwa mbere mumubonye, ndatekereza ari ubwa kabiri. Rero tumushimiye ko yongeye kutwemerera kugira ngo yongere guhembura imitima ya benshi. Reka twongere tumuhe ikaze. Urugo ngo rutakwise umushyitsi ntabwo ruba rugukunze. Nanone twongeye kuguha ikaze kuri Negebu TV. Murakoze, Imana ibaha umugisha. Yego, wari uri aho umeze neza? Ndaho ndashima Imana. Yego, n'umuryango umeze neza? Uraho rwose, madamu wanjye umugore mwiza, njya mbivuga Satani akamfuhira. Yego, ashaka ngo nyine ansenyera urugo, ariko mfite umugore mwiza, mbishimira Imana, ntabwo yampaye nabi. ni ukuri. Umugore mwiza atari ku isura no ku mutima. Imana ihabwa icyubahiro. Abantu benshi ko batajya bakunda kuvuga abagore babo ngo babatake, avuge ko ari mwiza, avuge ko hari n'abatajya bakunda kuvuga ko babafite. Wowe ubishobozwa n'iki? Uzi, umugore wanjye yanyemeye abandi baranyanze, bari barambenze. Ndi umukene nubwo n'ubu ntarakira, ariko yanyemeye baranyanze, angirira impuhwe. Imana imukorera amangirira impuhwe, aranyemera, nta kindi kintu arebye. Ahubwo avuga ati twubaka urugo kandi tugira aho tuzagera. Imana ihabwa icyubahiro. Rero njye ikibinshoboza, numva ndi proud, nezerewe, kuko Imana yanyubakiye urugo, kanyubakira urugo mu mugambi wabo, nta muntu ubigezemo uruhare, ahubwo ari Imana ibigezemo uruhare. Yego, ntekereza ko ubwo birumvikanye ko abandi bashobora kuba batabivuga, bashobora kuba barababonye biboroheye, bakaba batabiha agaciro nk'uko byari bikwiriye, ariko ubwo ni ubutwari. Imana iguha umugisha, kuko bajya bavuga ngo ugirirwa neza n'uwo yayigiriye aba agira amahirwe. Bishatse kuvuga ngo rero hari ushobora kuba yaramugiriye neza ariko we akaba atabyibuka, kuko mu rugo bajya bavuga ngo ntazibana zidakomanya amahembe. Hariho igihe abantu bahurira ku gakosa gatoya, umuntu akaba yakosa nk'umuntu, ariko uwo akosereje akagira ngo yagakwiriye kuba marayika, agahora yibuka ibibi kuruta ibyiza yamugiriye. Rero Imana iguha umugisha.
reka tugusabe ubanze utwibwire nubwo atari ubwa mbere ariko hari abagukurikiye ari ubwa mbere, hari n'abakubonye batakwibukaga, wongere utwibwire. Ndabashuje mwese, nitwa Ferdinand Uwimpaye, ndi umugabo, yego, mfite umugore nk'uko nabivuze, yego, ndi umuvugabutumwa bwiza bw'Imana. Imana irampamagaye kugira ngo babwire icyo Uwiteka antumye. yego. Ubwo rero niyo mpamvu mumbonye ngarutse. Imana iguhe umugisha. Uti ndi umuvugabutumwa, Imana irampamagaye. Muri iyi minsi ya none abantu bitwa abakozi b'Imana bazanye igitutsi kuri social media, ndetse usibye no kuri social media no mu nsengero zigiye zitandukanye, ubu hariho abantu basigaye batinya kuvuga ko ari abakozi b'Imana kuko ngo abenshi bahindutse abatekamutwe. Wowe uri mu kihe cyiciro? Ngewe ntabwo ndi umutekamutwe. Narahamagawe n'Imana kandi Imana nkorera ntabwo nyiryarya ngo nyifatanye n'ibindi bintu, ahubwo abo mubona ntabwo Eliya yigeze bimubaho, aravuga ngo Yezebeli yishe abahanuzi bose. Yego. Rero tinagera yashaka ngo anyice ninjye usigaye. Yego. Imana iravuga ngo reka ntabwo ari wowe usigaye. Hari 7,000 bitarapfukamira Bayali. Muri ibyo 7,000 rero nanjye ndimo. Imana ishimwe. Rero ibyo 7,000 bitarapfukamira Bayali, ndi umwe uje kuvuga ubutumwa. Ntabwo ndi umuhanuzi uje kubabeshya ngo mbaturire nta views nkeneye. Ngewe mvuga ubutumwa, ubundi rega kuza kuvuga ubutumwa hano ntabwo ari uko wenda tuba muduha amafaranga, ahubwo twe tuvuga ubutumwa bwiza Imana iba yadutumye, twamara kubuvuga twebwe tugategereza ko Imana izaduha umugisha. Ni umugisha tuba turi gukorera ubundi. Imana iguha umugisha. Ushatse kuvuga ngo nubwo abo batekamutwe bahari, kuko ntabwo dushobora kubihakana, njya nkunda kubwira abantu ngo iyo tugaragaye kuri social media baradutuka, kandi ntabwo tubarenganya kuko bamwe muri twebwe nibo batanze impamvu zo kugira ngo dutukwe. Rero niba ukiri muri bya 7,000, Imana iguha umugisha. Ushatse kuvuga ngo ntabapfira gushira nk'uko umunyarwanda yabivuze, haracyariho abantu bazima bahagurukiye gukorera Imana. Imana iguha umugisha. Kari akanyuzemo, nyemerera usenga Imana tuze tubwira abadukurikiye icyo tugiye kuba tubagezaho muri uyu mwanya. Mana, uri Imana ikomeye, uri Data twese mwiza, uri rubasha ntawera nkawe, shyirwa hejuru. Nukuri uyu munsi ushimye ko nongera kuvugira imbere yawe. Nsengera abantu bazumva ijambo ryawe Mana, nsengera abantu badukurikiye. Reka Mwami ubagirire neza kandi ubambike imbaraga. Nukuri nanjye ugiye kurivuga ntaba ari njye uvuga, ahubwo ari wowe uvuga. Nukuri unyobore kandi unyoboze umwuka wawe wera. Ijambo ryawe rivuga ngo abayoborwa n'umwuka wawe niwe bana b'Imana. Nanjye ndi imbere yawe Mana, ndakwinginze ngo unyobore kandi unyoboze imbaraga zawe. Mvuge mbwirijwe nawe, reka nkubere icyombombokiremo. Mana Nyiringabo, abazumva ijambo ryawe nabo uzabahe kuryumva, kandi umwuka wera azabasobanurire kuri Imana ishobora byose. Kanza kandi utegeke mu izina rya Yesu Kristo urakoze. Amen. Amen. Imana iguha umugisha. Uyu munsi wa none abadukurikiye tugiye kuba tubaganiriza iki? Ikintu tugiye kuvugaho muri no minsi, Satani ari kugaba ibitero ku bakozi b'Imana, ariko ndashaka kuvuga ku bantu ku buryo amarembo afunganye n'amarembo magari. Niyo ngiye kuvugaho, yavugaho iminota mike, ubundi niturangiza nsengera abantu dusoze. Urakoze cyane. Uravuga uti tugiye kuba tuganira ku marembo afunganye cyangwa se inzira ngari n'inzira ifunganye. Inzira ngari ubundi
mu magambo yumvikana ni inzira imeze iti? Ni inzira izi tunyuramo cyangwa se ni amarembo amwe twajyaga tubona kera tukiba mu cyaro n'ubu ngubu ntekereza ko agihari? Ni inzira imeze iti? ubundi Yesu yaravuze ngo ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo. Rero hari izindi nzira zitari Yesu. Izo nzira rero kuko ibya Yesu bigira amategeko ngenderwaho. Yego. Rero hari ahandi ujya ugasanga amategeko yo muri ya nzira yo kwa Kristo. Yego. Niyo mpamvu usanga tuvuga nti ntabwo tunywa inzoga. Ahandi ugasanga barabyemera. Bivuze ngo ntabwo mvuze ngo kunywa inzoga n'ibiki n'ibiki. Natangaga urugero. Kuba babyemera rero hari kondisiyo iri kwa Yesu, niyo inzira rero ngari ni ahantu bundi turi mu rugendo hano ku isi, turi mu rugendo. Yego. Urugendo rujya mu ijuru n'urujya ikuzimu. uri mu nzira hari inzira ijya kwa Satani, ndaje mbisobanure. Hari n'inzira ijya mu ijuru. Inzira ijya mu ijuru hari ibisabwa kugira ujye mu ijuru. Yego. Urumva nuko ugomba kwiyanga. Nutiyanga rero ntabwo uzagira ute, uzajya mu ijuru. Ariko niwikunda kwa Satani bagufunguriye amarembo, kandi kwa Satani inzira ni igihogere, nuko unyururuka widimba urayo. Urakoze cyane, Imana iguha umugisha. Ntekereza ko ari byo ugiye kudusobanurira. Nari ngiye kukubaza nti inzira ngari ni bande bayinyuramo, n'inzira ifunganye ni bande bayinyuramo, ariko ndagira ngo nguhe umwanya ubisobanure mu buryo bwumvikana. Utubwire abanyura mu nzira ifunganye ni bande, abanyura mu nzira ngari ni bande. Ese Imana ishaka ko tunyura mu yihe nzira? Satani we yifuza ko abantu banyura mu yihe nzira? Satani yifuza ko tunyura mu nzira nyine nta kibazo. Niko byahoze. Niko byahoze. Nta kibazo. Nakoresha ijambo muri no minsi rivuga ngo nta myaka 100. Yego. Shatse kuvuga ngo ni inzira ngari, ibintu byose yarabyoroheje. Bireshejwe. Yesu yabirangije ku musaraba. Yego. Nibyo bari kugenderamo. Nta myaka 100. Si iryo jambo nubizi ko ryamamaye se. Cyane ryumva. Nta myaka 100, ariko nta mukristo uvuga ngo nta myaka 100. Imyaka 100 twe tuzarama, nitutarama kandi Imana izatujyana. Ntabwo hano ku isi ari iwacu. Tuzajya aho badapfa. Kuba hiteka. Yego. Yego. Ngiye kuvuga kuri izi nzira cyangwa amarembo, mbivugaho umwanya muto, ndagiza nsengera abantu nisozereje. Karibu rwose. Imana ishimwe cyane. Nejejwe n'Imana mu mutima. Nshimiye Imana itumye nukuri ngaragara imbere ya kamera nanone. Imana nibaha umugisha. Kadusome Matayo 7:13. Ijambo rivuga ngo munyure mu irembo rifunguye. Munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo ari rigari. Ni inzira, mbese irembo rigari ni inzira ijyana abantu kurimbuka. Ari nini, inzira ijyana mu kurimbuka yo ni nini, kandi abayinyuramo ni benshi cyane. Ariko irembo rifunganye ni inzira ijyana abantu mu bugingo, iraruhije, kandi abayinyuramo ni bake. Imana nibaha umugisha. Nubwo ndisubiramo. Imana ishimwe cyane. Tugiye kuvuga ku nzira ebyiri. Yesu ubwe yarivugiye ngo ni inzira n'ukuri n'ubugingo, nta muntu uzajya kwa Data ntamujyanye. Dufite ikibazo ko turi kubwira abantu muri no minsi, tukababwira ngo nibakizwe, bareke bahindukire, bakavuga ngo niko byahoze, kuva kera ngo bababwiye ko Yesu azaza, ngo icyo ni igipindi cy'abavuga butumwa n'abahanuzi. Reka mbabwire ngo niba Yesu atinze, urupfu ntabwo rutinze. Urupfu rwo ruraje vuba, kandi urwo rupfu ruje gutwara abantu banze kumvira Imana. Birashoboka ko wenda ushobora kubona umuntu wayumviye yapfuye, ariko twebwe ntabwo ku isi ari iwacu. Uru rupfu ni amarembo atwinjiza mu ijuru. Ntabwo umukristo atinya urupfu, ahubwo umukristo akwiye
kumva kwishimira urupfu kuko ni amarembo atujyana mu ijuru. Impamvu utinya urupfu ni ukubera ko ugikunze iby'isi. Rero abantu bagikunze iby'isi nibo bantu bari gutinya urupfu. Ngende mu bantu badatinya urupfu. Pasika, yego, twarasobanukiwe aho ujya urahazi. naho njya ndahazi, ni mu ijuru. Urumva rero iri rembo rifunganye ni irembo ririmo amahwa. Impamvu ubona batuvuga nituve mu murimo ni ukubera turi muri iryo rembo. Ibimenyetso bizakubwira ko uri muri iryo rembo rifunganye ni uko bakuvuga amagambo ukayacisha ku ruhande, ni uko bakwanga abantu amagambo ukayacisha ku ruhande. Indwara ziraza. Yobu byamubayeho. Yobu yararwaye arangije avuga ngo izi nzira nyuramo ngo nimara kungerageza takineno esteboniance ngo inzasohokamo meze nk'izahabu irabagirana. Imana ishimwe cyane. Inzira Imana izi nzira yanjye, bivuze ngo Imana izi nzira y'umukiranutsi, ngo izi ibyo yibwira kutugirira. Ibyo kutugirira rero ni byiza, ntabwo ari ibibi. Imana ishimwe. Ariko ngo umukiranutsi, ukuboko k'Uwiteka kuremereye umuntu wese wanze kumvira Imana. Mwibuke ko ukuboko k'Uwiteka kwaremereye Farawo. Imyaka 10 Farawo yatejwe, byose byageze kuri Farawo, ariko ngo i Gosheni ngo bari amahoro. Imana ishimwe cyane. I Gosheni rero niba hari amahoro, bivuze ngo Farawo yari umunyabyaha, Imana imuteza ibyo byaha. Rero i Gosheni bari amahoro, kandi bambutse inyanja itukura, ntabwo bigeze batwarwa n'amazi, bambukiye ku butaka bw'umunsi. Ikintu kizakubwira ko uri mu nzira y'Imana ni uko Satani azakurwanya. Kandi ikintu kizakubwira ko utari mu nzira y'Imana ni uko uzumva nta myaka 100, nta kibazo. Impamvu uri mu nzira udamarayemo ni uko Satani yamaze kugufatisha mu ntoki. Ariko ikizakubwira ko uri kurwana, uri mu nzira nzima ifunganye, ni uko uzaguhura n'ibyago n'amakuba. Mvuga uko Bibiliya ivuga, iravuga ngo nubwo ibyago n'amakuba ari byinshi ku mukiranutsi, ngo Imana yiteguye kumukiza muri byose. Tukiri ku isi hano dufashe igihe mu ntambara. Umukiranutsi, abakristo barashaka amahoro, kandi Imana yiteguye kudukiza muri ibyo byago turimo. Iyi si turimo, abakristo bemere kuba mu byago, bemere kuba mu makuba. Wikwemera rero kuba mu byago, mu mahoro. Ntabwo hano ku isi, umuririmbyi yavuze ngo nta mahoro yuzuye twabona hano muri iyi si. Kwa Data niho honyine gusa hasendereye amahoro. Imana ishimwe cyane. Aya mahoro rero mushaka, aya mahoro dushaka, ntabwo wayabona ukiri hano mu isi. Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo iby'amatwi atarumva n'amaso atarabona, ibyo ngibyo nibyo tuzabona mu ijuru. Ibyo ngibyo amatwi atarumva n'amaso atarabona nibyo tuzabona mu ijuru. Iri rembo rifunganye ni irembo rikomeye cyane, ni irembo rikomeye kunyuramo. Ngo harimo amahwa, harimo ubunyereri, harimo uburwayi, harimo kuburu, harimo inzara, harimo ubukene n'ubushomeri. Ibyo byose birimo hariya. Ntabwo ari ko Imana ikwanze, ahubwo iri kugira ngo uzagere mu ijuru warikoreye. Yego. Ngo iri juru ngo rijyamo intwarane, ngo zirigishwamo imbaraga. Yego. Imana ishimwe. Amen. Intwarane zigisha imbaraga, zigishwamo imbaraga. Ntabwo ushobora kujya mu ijuru udatwaranye. Iri juru riratwaranirwa. Rero iri rembo cyangwa iyi nzira ngari, ngo abayinyuramo ni benshi. Ngo urupfu rwa benshi ni umunyenga, niko abantu bavuga. Niyo terime bakoresha. Ndagira ngo nkubwire urwo rupfu rwa benshi ni umunyenga. Ubanze wisuzume, buri muntu, nta muntu utagira imbabura iwe. Urumva? Ukoza agatoki mu mbabura, wumve wumva urupfu rwa benshi ni umunyenga. Koko reka nkubwire, igihe umuriro uteganya kuzatwika abantu banze kumvira Imana, ni umuriro ngo udashira,
ni abantu bazashya kandi badakongoka. Urumva? Yego. Bivuze ngo Imana irashaka ko duca mu nzira ifunganye, tukababazwa, ariko ku iherezo tukazabona ubugingo. Urababazwa akanya gato, ariko ku iherezo urabona ubugingo. Akanya gato wababazwa. Wa mukirisitu we wanga kubabazwa, wa mukirisitu we wanga inzara, wa mukirisitu njya mbabwira ngo inzara ni igikoresho cy'Imana. Kandi ibiryo ni igikoresho cy'Imana ikoresha kugira ngo inezezwa, ibone amashimwe anezeza. N'amafaranga ni igikoresho Imana ikoresha kugira ngo inezeze abakiranutse. Yego. Ntukavuge ngo amafaranga ngo nayo abazimu, ngo nayo kwa Satani. Ntabwo amafaranga nayo kwa Satani. Oya, amafaranga nayo Imana igiye yakoreramo. Yo 42 muzi ukuntu havuga. Haravuga ngo nzi yuko ushobora byose, nta kibasha kurogoya umugambi w'Imana. Bivuze ngo umugambi Imana ifite ku muntu ntabwo umugambi w'Imana wayoba. Uwo mugambi gufiteho rero, aho yakubwiriye birasaba ngo ari gutegerereza. Nujya gutegerereza kwa Mwambiri cyangwa kwa Mwamini, hariya kwa wa mupfumu witwa Sarungu. Uwo mupfumu ntabwo uzabona Imana. Nta muntu ujya mu bapfumu uzabona Imana. Nta muntu ujya mu barangi uzabona Imana. Nta muntu ujya mu mbaraga za satanike uzabona Imana. Iranzi abantu bose bari mu nzira ya gihogere, bari muri ayo mayira yo kwa Satani. Nge rero ubutumwa Imana impaye nimbwira abantu bace bemere bababazwa akanya gato, ariko ku iherezo bazabona ubugingo. Bemere banyure mu nzira ikakaye, inzira irimo amakuba n'ibyago, ariko ngo Imana ngwije kubakiza muri byose. Birashoboka ko ufite amadeni, birashoboka ko uri ku musozi w'ikigeragezo, birashoboka ko ufite uburwayi butandukanye, ariko dufite Imana ikiza, kandi nayo itabugukiza ni ukuri ntabwo bizakora ko Imana izitwa Imana. Imana ishimwe cyane. Imana nibaho umugisha. Iyi nzira ngo iraruhije, ngo iyi nzira ngo ijyana abantu ku bugingo, ariko inzira ya gihogere ngo ijyana abantu mu kurimbuka. Niyo mpamvu ubona abantu muri no minsi bashaka kubaho muri freedom. Freedom tuzayigira twageze mu ijuru. Freedom ni ubwisanzure. Abantu bashaka kubaho mu mudendezo. Umudendezo ntabwo uzawubona ukiri hano mu isi. Umudendezo uzawugira tugeze mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Iyi nzira ifunganye ni inzira abantu benshi banga kunyuramo. Niyo mpamvu tubwira abantu ngo bihane ibyaha, bakavuga ngo ni cya gipinde cy'abakristo. Abakristo ntabwo ari igipindi, ahubwo mureke dusase inzobe, muze tugarukire Imana. Umuririmbyi yaravuze ngo abazabazana, ngo n'abari kure bose azabazana. Reka nkubwire wa muntu we, wowe wanze kugarukira Imana, wowe wanze gukizwa, Imana iragushaka. Imana irashaka kuza, kuko iherezo rya byose riri bugufi. Ijambo rirambwira ngo dore ndaza vuba, nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Niba warakoze ibyiza, Imana izaguhemba ibyiza, kandi niba warakoze ibibi, Imana izaguhemba kujya mu muriro waka. Bibiliya ivuga iki? Bibiliya iravuga ngo ni ukuri hanze hazaba imbwa n'abarozi, ngo n'umuntu ukunda kubeshya akabikora. Umuntu ukunda kubeshya kandi akabikora. Dufite abantu babeshya kuri telefone, ngo ngeze Nyabugogo kandi ari mu mujyi, ngeze Ibatsinda kandi ari ku Gisozi. Bivuze ngo uwo ni umugambi Satani ari gukoresha kugira ngo anyagwe itorero ry'Imana, ariko
ntabwo ariko bizaba ku bamutegereza. Ku bantu bategereje Imana siko ngo kereka abava mu masezerano y'Imana. Nta mpamvu. Wa muntu we, reka nkubwire, nuva mu isezerano ry'Imana, nutatira igihanga Imana, iby'Imana yakubwiye, ntabwo uzigera ubona Imana. Bibiliya iravuga ngo ni ukuri Yesu naza tuzamubona tunyugwe. Imana ishimwe cyane. Bivuze ngo n'ubu buzima turimo bwano ku isi turi mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Iyo wuzuye mwuka wera kenshi ubona ijuru, uri mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Iri juru ntabwo tuzarijya, ntabwo dutegereje kuzarijyamo ukundi, urumva, ahubwo twebwe tukiri mu isi turi mu ijuru, twicaye mu ijuru mu buryo bw'umwuka, abakristo. Ahubwo Yesu naza azabyapurika ku buryo bugaragara, azabishyira ku mugaragaro, ngo Bibiliya iravuga ngo tuzahindurwa duse nawe. Ese uri mu bantu biteguye gusa na Kristo? Uri mu bantu biteguye gusa n'Imana? Ese koko ibyaha ukora birakwemerera gusa n'Imana? Ihane, wongere ugarukire Imana, uve mu byo urimo, ureke amatiko, ureke inzangano, ureke kugambanirana, ureke ibinyoma, ureke ubusambanyi n'ubusinzi, ureke amarari y'ubusambanyi. Nurangiza Imana iraje kandi kugirire neza. Abamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Imana ibaha umugisha. Mwakoze banegewe. Reka nsengera abantu badukurikiye bose bemeye gukizwa, bemeye. Ariko mbere yuko nsengera abantu, manza natanga nimero kugira ngo uzashaka ko unsobanuza mu bijyanye n'evangelist n'ubuvugabutumwa, nzamugira ute, nzamusengere cyangwa mugire inama cyangwa we angira inama. Yego, urakoze cyane. Mbere yuko usenga, nari ngize akabazo. Bibiliya itubwira ko inzira ifunganye ijyana abantu mu bugingo buhoraho ari inzira iruhije, kandi ikatubwira ko kuyinyuramo bitoroshye, ari byo bituma abayinyuramo ari bake. Muri iyi minsi ya none ko abantu bakunze guha agaciro cyane ibihuriweho n'abantu benshi, akavuga ati ndajya mu idini runaka cyangwa se itorero runaka kuko mbona ari ryo ribamo abantu benshi, buriya bashobora kuba ibyo bavuga ariko kuri. Wadutandukanyiriza gute bino bintu? Ese abantu barimo kwirukira mu bintu akabibona yuko bishobora kuba atari nabyo, ariko kubera ko bihuriweho n'abantu benshi akumva ko ari byo byo. Ikindi ni uko iyi nzira iruhije, iyo dukunze kubwiriza abantu ubutumwa bwiza, tukavuga ibintu bikomeye, bavuga ko Imana izashyiramo imiyaga. Ko iyi nzira ifunganye iruhije nk'uko Bibiliya bivuga, abantu batashobora kuyinyuramo, ahubwo kuko Imana ari inyembabazi, ari Imana izababarira abantu batiriwe banyura muri iyi nzira y'imibabaro n'imiruho igiye itandukanye. Aba bantu batekereza gutya, ni iki wababwira twerekeza ku musozo? None se Ananiya na Safira bari barakoreye Imana? Yego, bararimbutse. Bari barakoreye Imana. Imiyaga kuki Imana itabashyiremo imiyaga kandi bari bazanye makeya muri yo? Yego. Kuki Imana itababariye? Iyo miyaga muvuga ntabwo izigera iba imbere y'Imana. Kuko Imana yabwirije abantu, twaravuze, Imana iratubwira tujya kubwira abantu baranze. Amaradiyo acishaho uvugabutumwa, YouTube icishaho uvugabutumwa, bakavuza nduru mu muhanda. Ni ahantu tutabona iki, abantu batahuye n'Imana. Iyo miyaga barashaka ko Imana yabashyiriramo hera. Kandi mbabwire, ntabwo Imana ikunda ikivunge. Cyakora ikivunge cy'abantu bazima nta kibazo. Uribuka Imana ibwira Gideon, iramubwiye ngo abantu bakabije kuba benshi bajyane ku kagezi. Ibajyana abageza ku kagezi. None se nuko Imana yari yanze kujyana zirangabo? Rero ndagira ngo mbwire, ntabwo Imana ikunda ibintu by'ibivunge n'ibiki n'ibiki. Niba ubonye ahantu abantu bavuga ngo hari amadini y'inzaduka, ntabwo njya amadini y'inzaduka. Amadini yose ni inzaduka, kuko kera nta dini ryabagaho.
uretse ubyemera gutyo yego pasika kera nta dini ryabagaho abantu bajyaga gusengera ku musozi nta madini yabagaho ngo rero bajya bavuga ngo katolike ngo niyo itari inzaduka ngo na ADP ziriya zose ni inzaduka rero abantu tuve mu bintu byo kuduma amaso by'amadini ngo hagiye benshi niho ntabwo abantu be Imana ishaka kuko dufite imbaraga abantu benshi aho ugiye ushobora gusanga ari kuri babandi bagikuzimu tureke ikivunge inzira ijyana abantu kurimbuka ushobora gusanga abantu basenga ari 10 ariko ari bo Mana yemera urumva rero tumenye ngo tugire ishurirwa dusenge Imana duherindire ishurirwa kugira ngo tusobanukirwe iyo migambi ya Satani Imana ibumvira. Urakoze cyane Imana igumugisha. Ndumva ikibazo nari mfite shoboka ko hari n'abari badukurikiye bashobora kuba bari kuzakigira ubashe kugisobanura. Ibisigaye umwuka w'Imana aragenda arushaho kugenda adusobanurira. Tuguhaye karibu kugira ngo tange nimero senge twerekeza ku musozo w'iki kiganiro tubwira abadukurikiye ngo uruhare rwawe ni ukubisangiza abandi kandi uruhare rwawe ni ugukora subscribe kugira ngo ukomeze kubana natwe kuri Negeb TV dusangire iby'umwami yateguye mu gihe gisa nk'iki ngiki. Karibu. Nimero yanjye ni 0788970831 0788970831. Rero iyo nimero wampamagara tukavugana niba ari inama ushoboza kungira cyangwa niba ari n'ubufasha ushaka kumbwira nta kibazo. Gasengera abantu b'Imana Imana ibagire neza. Uwiteka urakoze kubw'ubutumwa mpaye ngo ngeze ku bantu reka ubagirire neza kandi ukomeze kwagura ubutumwa mu bantu ukomeze ubakuze mu buryo bw'umwuka utanga amayishurirwa abafite ibyaha ndabizi ko Satani ahora dushuka hano utweze weza abantu ubagirire neza ngo ganza kandi utegeke Mana ubambike imbaraga mwuka wera ari uyobora ubagirire neza abazakora iki kiganiro kandi wagurira ivuga butumwa rikomeze ryamamare ku isi hose natwe Mana twongera imbaraga n'amavuta mu izina Yesu Kristo amen. Amen. Urakoze cyane Imana ibaho umugisha. Ibiganiro byacu nakagaruka. Shalom. Shalom.